Mukomange muzakingurirwa. Amen. Keretse buriya usaba udafite kwizera, kuko gushidikanya ni ugushidikanya. Ariko niba wemera Imana yo mu ijuru, ukemera ko ivuga bikaba, yategeka bigakomera, iyavuze ko izabaho umwana ntabwo izivuguruza. Haleluya, icyubahiro ni iki. Iyo niyo navugira hano uyu munsi wa none, iyerekwa wagize ntabwo wigeze ubeshya, izabaho umwana. Ariko se itatwimye umwana wayo ngo amanukire kudupfira twebwe abanyabyaha, utekereza ko yakwe n'umwana? Mureke dutangire dusenge, kuko yego nageze hano turasenga, ariko ndashaka dusenge by'umwihariko, dushime Imana, tuvuge gukomera kw'Imana, kuko nicyo cya mbere. Ibyo pastor. Aka kanya mureke dutangire dushime Imana. Kandi nanone Uwiteka twongeye kugushima no kuguhimbaza, wabanye natwe Mwami Imana, nasanze urugo ruri amahoro, ni ukuri n'urunyamugisha. Ushimwe wa Mana, urakomeye, urahambaye, uri Imana ikomeye. Rero uru rugo Mwami Imana tuje hano dushima nk'umuryango mugari wa Gikristo, umuryango ukunda Imana. Aba bene data bamamagaye dushima Imana. Mwami turagushimye rero aka kanya, dufasha akanya ko kugushima, dufasha akanya ko kuguhimbaza. Wabagiriye neza, urugo rwabo ruraguka, rubona umugisha, rubona imbaraga. Rero aka niko kanya ko gushima. Turagushimya ko kuri Imana ikomeye, turagushimya ko kuri Imana ihambaye, turagushimya ko kuri Imana ivuga bikaba. Warabikoze biraba Mwami, urategeka birakomera, none uru rugo rurakomeye mu izina rya Yesu. Turagushimiye ko kuri Imana ikomeye, turagushimiye ko kuri Imana ihambaye. Urakomeye Mana, urahambaye, ushimwe ushyirwe hejuru rero kubw'imirimo n'ibitangaza byawe wakoze, kubwo gushyira hejuru y'umuryango ugakomera. Mwami Imana, hari aho bari hari aho bari hatameze neza, ariko ubu bameze neza. Baragushimiye kuko wabikoze Mwami Imana, baragushimiye kuko wabahinduriye amateka, baragushimire kuko wabahaye umugisha ukabaha urubyaro. Urakomeye Mana, urahambaye, turagushimiye kuko uri Imana ikomeye. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, amen, haleluya, amen. Mureke dufate umunota dutuje twumve icyo Imana itubwira. Ngize nimba nishimye iyo turimo gusenga, nsengera n'abana bo ku ishuri. Yego sheri, uzajya ukomereza aho ngaho, uzajya ukunda gusenga, sibyo? Izi igitekerezo nk'umuryango rero, ndifuza yuko twamagara pasiteri akaza tugafatanya gushima Imana. Urumva ibyo Renata ari byo rata? Nibyo cyane papa. Erega nkunda ukuntu twitaho nk'umuryango. Murakoze cyane. Imana ijye guha umugisha. Murakoze cyane. Usika ari byo papa. Nibyo mwana wanjye. Igipangu cyose nta muntu n'umwe uri hano. Sheri eguka mwana, eguka. Kanguka. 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 Umeze neza? Nese ubaye iki? Uri mu rugo, uri mu rugo ntacyo wabaye. Ahandi ni he? Ni mu rugo, ni mu rugo. Ahubwo bigenze bite? Simbizi nanjye ahantu ntabwo nzahanda. Oya vuga cyane ntabwo ndabona. Akira amazi yo kunywa nta kibazo. Umbwire ikintu cyari kibaye. Uzi ko umwanze twaganiraga nyine ni ibiki? Ntabwo nzahanda. Ahubwo nawe sindamenya ahantu ndi. Aha ngaha uri mu rugo. Uri mu rugo, mu rugo waje kunsura. Koko Romeo, mu minsi tumaranye yose ntabwo urabona ko mukunda koko. Okay, I'm sorry. Babarira ntabwo bizongera. Nimba ari kuri urankanze. Hari ikintu Imana ivuganye nanjye. Ego pastor. Ariko kukibabwira kirakomeye. Ariko kuki Imana yemera ko tuvuga ibintu nk'ibi koko? Pastor kuduteye ubwoba. Mana kuki utwohereza tukavuga ibintu nk'ibi? Bene data mugomba gusenga cyane mugashyiramo imbaraga. Mbonye uru rugo harimo urupfu. Mu izina rya Yesu. Mu Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu rugo rwanjye pastor. Mbonye urupfu. Mu rugo rwanjye. Mbonye urupfu rujyana umuntu hano. Ariko no gusenga. Hari amadayimoni mbonye. Ntabwo nabibabwira rya Yesu. Pastor ngo ni ugusenga. Pastor dufashe dusenge. Pastor dufashe utubwire ibyo tuguha byose ariko udufashe urwo rupfu ruve mu rugo rwacu. Ntabwo ari njye ukuraho urupfu. Urupfu rukurwaho n'Imana. Pastor dufashe gusenga rwose twingingira Imana rwose. Ubu ibi bintu kugira ngo bikunde bigende neza biransaba gufata amasengesho meza. Pastor yakore ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntibikurwaho. Bene aba badayimoni ntabwo gakurwaho no gusenga gusa, ahubwo bisaba no kwigiriza iminsi itatu. Nkorera umusozi nkajyana na bene data, hari abakozi b'Imana bandi basenga tukajyana. Pastor tubwire ikintu cyose cyasaba tugushyigikira ariko dufashe tugere ko yakora rwose. Ufashe kugera ahantu biragoye ariko ntabwo ari cyane. Ni itike yonyine y'ibihumbi 100 cyangwa 150 nkajyana n'abakozi b'Imana tukajya kwinginga Imana. Ikintu cyose asaba tukimuhe agenda. Tukajya kwinginga Imana. Ndabyemera. Uru rupfu rugakurwaho. Ruveho. Ni ukugenda nkuri umusozi nk'abasengera nkabatakambira ku Mana nkabwira Imana tukirukana. Pastor mukuri rwose turayaguha ariko urupfu rutuvire mu rugo rwacu. Ruvemo. Mureke ejo ayo mafaranga muzayohereze. Yego. Kuri telefone? Yes, cyangwa niba hari na sheke muyisinye. Ngende ntegure umunsi wo kujya kubasengera. Pastor turayaguha urava hano yajyanye. Ko ndabona ibintu bitoroshye. Kuko uko mutinda nta wamenya. Ariko Imana ibakunda, Imana yatumye nza hano. Yego pastor. Hari impamvu. Rero mureke ayo mafaranga muyampe. Yego. Ngende mbasengere. Turaguha. Ntabwo ari amafaranga ngiye muba mu mpaye. N'ay'Imana nawe kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza. No kugira ngo dukore turabyumva. Rwose turakwinginze. Ujya nutwingingira Imana. Uyitwingingire. Ikure runo rupfu. Ntabwo turushaka mu rugo rwacu. Rwose tubabarira. Turayaguha rwose. Ubwo pastor gira vuba rwose dusenge kanyuma tudatinze rwose. Mureke dusenge rero. Noneho ngende hari n'abandi bantegereje bampamagaye nuko nari nanze gusuzugura ubutumire bwanyu, ariko ni nabibonye n'Imana yagira ngo ize tubihishure tubikureho, ariko ibi bizavaho mu izina rya Yesu. Mugire kwizera, mugire amina, Imana irabikuraho. Ndasenga Imana kandi hari ibitangaza nagiye nkora Imana ibinkoresheje. Iki ntabwo Imana yakimpagaritse. Haleluya, izina rya Yesu. Mureke dusenge. Uwiteka Mwami Imana, wowe wampamagaye, wowe washyize muri uyu murimo, ukampa imbaraga, ukampa kuvuga ubutumwa bwawe. Rero Mwami Imana nkweretse uru rugendo ngiye kuzajyamo nkurira uriya musozi aho uzanyumvira. Mwami Imana nzaveyo byose wabikemuye mu izina rya Yesu. Rero urugo burushyizeho uburinzi bwawe, urukomeze mu izina rya Yesu. Amen. Pastor uzagira urugendo rwiza rwose. Pastor uzaza utubwira inkuru nziza, ni ukuri turakwinginze. Imana izabikora. Imana iguhe umugisha. Reka ngende nasinze. Yego. Muyohereze. Imana irabagirira neza. Erega Imana irabakoreze. Imana yaduhaye umwana wayo. Icyo nicyo kuva twarubonye tuzarusengera ruzava mu izina. Amina. Amina. Reka rero ngende tuzasubira. Utajyandane nawe. Yego yego. Nawe. Tanti reka nkubaze, kubera icyo ukora akazi ko mu rugo kandi mba mbona uri umuntu usobanutse? Nsobanutse gute se? Urasobanutse kabisa, mbona uri umusirimu. Sharega mwabana mwe ni ubuzima, mwebwe mwamukira abana ntabwo mwamenya ubuzima buri hanze aha ngaha. Nsigaye nkukundira. Nanjye ndagukunda sheri. Sibyo se? Cyari umukobwa nsigaye mukunda. Nkunda ukuntu abanye n'abana neza ni ukuri. Ni ukuraturera abana neza nta kibazo rwose. Nsigaye mbona mbyishimiye. Uyu mwana rwose ni mwiza pe. Ibihe byiza mu rusengero uyu munsi. Ni ukuri pasiteri yabwirije neza. Mwese uriya muhanuzi we muramuvuga gutyo wahanuzi. Ni ukuri kabisa uno munsi kabisa Imana. Yo uno mwana se karimo kurira. Umva bebe kuri kurira wabaye iki? Ababyeyi banjye Wabuze ryari? mu gitondo. Yesu we. Dore imvura irimo kunyagirwa. Tugane mu rugo Reka tugane mu rugo. Bari buze kudufata turabashakisha ababyeyi bawe tubabona. Umwana wanjye ni mukuyari. Oya dusanga arimo kunyagirwa aha ngaha yavuze ko yabuze ababyeyi yabuze mu gitondo. Oya ntabwo twari tumwibye dusanga arimo kunyagirwa ntabwo twamwibye. Umwana wanjye ni mwamujyanye. Oya ntabwo Mu gitondo njye nashaka umwana.